Abakobwa mwe muritubaza, mwa abakobwa mwe muritubarika, mwa abakobwa mwe murishinza. None se Hakimu azareba mu ntege zawe abareke gushyuhaguzwa? Azareba icyo kibibi kiri ku kibero cyawe areke gushyuhaguzwa? Nawe ni umuhungu, nawe ni umuhungu, afite umubiri, yambaye umubiri mwiza. Rero kumucira akari urutega ngo mumwanike, ngo mumwanure, ngo muvuge ngo Hakimu ngo ni iki yakoze kidasanzwe? Wowe watohejwe n'iki, ko wari uzi ko ari umukozi w'Imana? Ni iki cyajyaga kugutosa? Ni iki cyagutoheje? Ko bivuga ko yamusabye amafaranga, undi akayamwima, kubera iki yateretse nta mafaranga afite? Okay, ahubwo wenda iyo uvuga ngo byapfiriye aho ngaho, ariko urumva ariko hari ikintu Hakimu yatubwiye ko bamusabye amafaranga. Imana rubane nawe. Ya, itegereza izi chat. Muretse gato, hano yaramubwiye ngo Uretse. urukundo rw'Imana rubane nawe, urukumva? Urukundo rw'Imana nta ribi. Umukobwa nawe aramusubiza ati: "Hey, pastor." Nibyo iyi boro isobanuye, sibyo? Nta ribi. Undi araza ati Yaramwandikiye ati: "How are you?" Undi aramusubiza ati: "Good, thanks, how are you? How is your night going?" Undi aramusubiza ati: "Good," ngo "with very humble dream."